Kamaro kubutunga kubukorasi Nibukuru rako jebukene wekose Buwe mburi miti mayari ya rahabje Buka kizi mibiri ya munto ningwara Akamaro kubutunga kubukorasi Nibukuru rako jebukene wekose Nibukuru rio likese mumitima Nikite hajariti wasi umunu Ugi miwelewa iga inu kamisha Ashingu mushinga okuneza zawandi Twishimiye kubana namwe muri uyu mwanya uyu muvugana n'inzungu gati tugiye kwigana ibirebana n'ubumenyi burebana n'ingingo z'umuntu kuko ari iby'umwuka reka dusenge data batwese turagushimye watanze uburyo n'ubwenge mu gihe nk'iki uduha ubwenge bukomeza kwiyongera tubishimira izina ryawe tugiye kwiga ibirebana n'umubiri wahaye umuntu Yutoha kumenya, kurinda, no kutunga, tubishimira izina ryawe, tubyambaje mu izina rya Yesu. Amen. Kuko kuri benshi bizwi, ubukristo n'ubumenyi bwiza ni abavandimwe. Ntabwo umuntu yatanze Imana kuvumbura, ahubwo Imana yaremye umuntu, imuha impagarike yuzuye, igizwe n'amagufa, imihore, imitsi yumva, imitsi ijyana amaraso n'ingingo. Kubw'ibyo kwizera ntabwo tugarukira mu kwizera gusa ahubwo tujyana mu ngeso nziza no kumenya kandi kumenya kurakenewe ku muntu wese muri Zaburi ya 139 umurongo wa 14 hatubwira ngo ndagushimira ko narimwe mu buryo buteye ubwoba kandi butangaje wanteranirije mu nda ya mama nuko hari hakurikije ijambo rivuga ngo uzimpagurukire yanjye uzimiryamire yanjye ijambo taryamukanwa kandi umaze kurimenya uwiteka rero ubumenyi bwiza nacyo ni kimwe mu bigize ingingo z'ubumenyi bukwiriye umukristo cyane cyane noneho kwimenya ku ngingo zawe cyane cyane ko ari naho tugera tugasanga ko uburezi bwiza bwigisha umwana no kwimenya akamenya imikorere y'ingingo ze ibizangiriza n'ibizitunganya aya masaha n'uyu munsi twashatse kuganirira hamwe gusa byonyine ubwabyo gusa ingingo zitwa impyiko turazivugaho ibintu nka bitanu zimaze iki ziteye he ubwirwa niki ko zirwaye zononwa niki kandi wazigoboka ute ngibyo ibintu dukiye gukurikiranira hamwe kugira ngo buri wese agerageze kumenya dore ko kumenya kuko kumenya gukenewe impyiko z'umuntu ziri impande zombi z'umugongo cyangwa se mu yandi magambo umuntu afite impyiko ebyiri si gitangaza ko umuntu agira imwe akaba afite iyo anomali yo kugira impyiko imwe ariko babaho hari n'abagira eshatu nabo babaho ariko izigenwe n'ebyiri impyiko z'ubwazo zimeze uzigereranije z'ubwazo gusa ukazireba kuri uyu mubiri wamanura uruti rw'umugongo ugasanga zimeze nk'ibishyimbo tubashe kumenya ibyo dusabwa kandi tubashe kumenya nibyo tubuzwa kuko byanze bikunze ari ngombwa kumenya mu gihe nk'iki ngiki cyo kwiga ubumenyi bwimbitse igihe bigaragara neza ko isi yarundukiye mu cyo bita science tuba tugomba kumenya ikadufasha gato cyane kugira ngo nibura n'abareba nabo babanze kureba kuko turiho mu gihe gisabwa kumenya izi mpyiko zombi rero zimeze nk'ibishyimbo kuba bizi ibishyimbo binini niko zicoye izo mpyiko yarangiza ni nako kandi zimeze nk'umwembe nawo muremure munini kubw'ibyo sanuzirikana neza ngo izi mpyiko uri kureba iri buryo indi iri bumoso urayibona yubwayo menya neza ko imeze nk'ibishyimbo yarangiza kwa kundi ubona mu gishyimbo hagati aho ijisho rizaturuka ry'igishyimbo rihari n'ukundi Yesu umugongo yarangiza impyiko z'umuntu nuko zimeze yarangiza hejuru yazo zigira akantu kameze nk'igihumyo gisongoye kitwa sirenare aho kantu kubwako gusa ni imvubura ntabwo ari impyiko ahubwo nuko ari imvubura ikorera ku mpyiko
niyo mpamvu binagiye no gusa bavuga ngo ni sire nare byonye no bwabyo gusa igihimpiko zitwa re noneho kubwibyo icyo nacyo ni ikingenzi gisabwa kumenywa no gusobanurwa kugira ngo abantu byabimenye iyi nyama y'ubwayo ibarigwa mu nyama bita organe purificateur niri ishingwe koza gutunganya ikamena imyanda mu iyivanye mu maraso uru rugingo rwitwa impyiko kuko twamaze kubereka ruri buryo n'ibumoso ni impyiko ebyiri yarangiza ushatse wazishyiramo imitsi ihura ahanyura amazi zigahuza ahanyura amavuta zigahuza n'ahanyuza amaraso zigahuza ibyo wabona bimeze binyuranyemo ariko bikorana kugira ngo impyiko zo zikomeze zifatanye umurimo wazo noneho ahangaha turaza kwakurikirana dufite impamvu impyiko z'ubwazo ziba mutuntu bita utuyunguruzo ni imvugo ngereranyo twitwa glomerule nitwo tugenda twakira tuvangura amaraso ibyo kurya n'amazi ibyo bintu bivuye mu mubiri iyo bisohore mu mpyiko impyiko ziri kuyungurura z'ubwazo gusa ziyungurura ziba zinyunyuza zinyuriye mu maraso biva mu maraso bijya mu cyo bita vesi dire ubwo biravuze ngo iyi mpyiko iri aha muri kureba y'ubwayo iri mu tuntu dutondekanye ubwako gusa twitwa glomerule hano imbere akabyo bita vesidire ku buryo amazi avuye muri utu tuyunguruzo yibumbira hano noneho akanyura mu muyoboro bita ureter niko witwa ubwawo byongera ubwabyo gusa ureter yarangiza nitiyo ivuye mu mpyiko urukureba igamanuka igaturiza mu cyo bita vesi ari rwo ruhago noneho icyo navuga ngo ni ikigega cya kabiri cyo gusohora amazi hanze cyongera ubwabyo gusa icyo nacyo ndagira nti tutagiye kure cyane biteye ku mugongo cyongera ubwabyo gusa niyo mpamvu abantu benshi cyane iyo barwaye impyiko n'umugongo ukunda kugira ikibazo kuko biraturanye inyama zose burya zo mu nda zitondekanye ku mugongo ku buryo abazi umugongo bakamenya n'inyama zo mu nda iyo umubwiye aho babara amenya urugingo rwaye mu nda ushobora kuvuga uti uyu muntu ari kwahora munsi y'ikigufa cy'ibumoso avuga tugu mutima niwe ufite ikibazo yakubwira ati ni mu butikorwa utubwo ni igifu yakubwira ati ni hepfo hagati y'ubutikorwa n'urukenyerero tubwo namara yarangiza yakubwira bati ni mu kigufa cy'iburyo kinini ugana mu mbavu utubwo n'umwijima yarangiza yakubwira ati urukenyerero rwose rumeze nabi yarangiza ukavuga uti ibyanze bikunze uyu muntu afite ikibazo mu mpyiko kuko izi nyama nta handi ziteye ni ku mugongo rero reka nse naho ibyo mbabwiye mbibereka aha mu kigufa cy'urutugu rw'ibumoso cyitwa omoplate manuka gato cyane aho unyuze ukuboko unyuze ibumoso unyuze ukuboko kwawe ibumoso munsi y'urushyiga ukuboko ahantu ukora ugana mu mugongo ugana munsi y'icyo kigufa uba uri gukoraho umutima utereye wayimanuka gato cyane ugiye mu gahumbi aho bita mu butikorwa naho ni hagati ya bya bigufa byombi ariko ho gato cyane munsi ho gato ahangaha uri kureba igihe uyu mugongo umanutse utya ukajya ahangaha hagati munsi y'ibigufa byitwa omoplate yarangiza ugira amahirwe yo kugera ahantu iyo harwaye buri gihe umuntu afite ikibazo cy'igifu wamanuka gato cyane usimbutse nk'utuntu tubiri ukagera ahandi hatari ni hejuru y'amaso y'ikibuno ku bajya bikora mu mugongo bumfata icyo bita mu manyankinya yarangiza ubwo naho abari ahamara ateje noneho numanuka uzamutse gato cyane ugana ku gikanu urajya ahantu hejuru y'ubutikorwa ahasa n'ahatereyeho gato cyane niho ibihaha biteye n'uburyo iruhande rw'igihaha urahasanga n'ubundi mwijima uhateye ubabarira mu rwano ukababarira mu mbavu z'ibumoso z'iburyo yarangiza ubwo no kugira ngo tukwereke neza ko ingingo z'umuntu ziteye ku ruti rw'umugongo n'impyiko rero nazo niho ziteye zikunda kurwara rero hari igihe nazo zirwara izi zifite imiyobori itanu yatuma zirwara
izo ni impyiko ndi kuvuga zazindi zombi cyangwa imwe muri zo ikaremba kuruta iyindi ishobora kukunda kurwara mu muhogo abantu bagwara angine abarwara afte cyangwa se difteri yarangiza bakagwara agapfura abarwara ibyo bintu by'ibigogo byo kubyimba muhogo abagwara agapfura abantu bakunda guhora bafite ibibazo mu mihogo bakunda kugira ikibazo cy'impyiko kuri 22% kwijana niyo mpamvu iyo uzi science umuntu akabakunda kurwara mu muhogo ntabugira ikizere umugongo we tugira ikizere impyiko ze kuko byanze bikunze mu muhogo tuho kwirinda amasukari kwirinda ibintu byose biribwa binyereye ko gukunda gukoresha ibyo kurya bikakaye ukabikunda kurya impungure ni uburyo bwiza bwo gutuma umuhogo huma neza hoga neza ndetse no gukunda kuborosa ku manywa na nijoro ni ubundi buryo bwo gutuma umuntu akingira impyiko ze rero iyo mu muhogo hagira ikibazo umuntu ashobora kugwara impyiko kuri 22% iyo umuntu arwaye diabetes ubwo bivuze ngo isukari yakubanye nyinshi insulini kagabanuka yarangiza umwijima wawe ugatera nabi rwagashya rwawe rugakora nabi yarangiza amaraso yawe akuzura mu isukari ndengakamere ushobora kurwara impyiko kuri 28% ubwo bivuze ngo abanyadiabete baba bafite risk baba ari muri cyo bita pante ya ho risk kugwara impyiko biroroshye kuri 28% kubitewe nya insuline nkeya yarangiza bigatuma impyiko zabo zirwara nicyo gituma iyo umuntu arwaye diabete bakamubwira ngo arwaye n'impyiko cyangwa se bakamubwira ngo nasuzumishe n'impyiko nuko icyo ni cyuririzi ni efe ni ingaruka yuko isukari nyinshi mu maraso igwa nabi impyiko kuri 28%. Umuntu ashobora kugwara impyiko afite icyo bita hypertension artérielle haute tension iyo amaraso azamuka cyane akagira pression mu mitsi agatera nabi yonyine ubwabyo gusa byagira ingaruka ku mpyiko kuko impyiko n'umutima bikunda kubana neza mu mikoranire yazo mu kumimina amaraso mu kuyasubizayo mu kuyahoza byonyine ubwabyo gusa ibyo kuko amaraso yamanuka avuye mu mutima niyo azamuka avuye mu mpyiko abagomba guhura yavanze n'amazi impyiko zayavanzemo bigatuma amaraso agendana umuriro muke ibyo tubyiteho cyane rero kuko icyo dushaka kumenya kuzanezeza ubugingo bwawe ni umubwiriza 7:12 haravuze ngo ubwenge ni ubwugamo nk'uko ubutunzi nabwo ari ubwugamo ngo ariko akamaro ko kumenya ni uko ubwenge burinda ubugingo bw'ubufite rero ubwenge bubukubiyemo kujijuka ubwenge bukubiyemo kumenya ubwenge bukubiyemo amakenga ubwenge bukubiyemo kwikura mu bibi no kuvuga ibintu no kutavanga n'abavuga iby'ubugoryi ubwo aho ndi kuvuga imigani 2:10 kugeza 12 kubw'ibyo rero ubwo wakurikiranye neza iyo umutima uteye nabi nabwo impyiko zigwara kuri 25% ku ngingo ya 4 hari igihe umuntu avuka afite ibyo bita kistite afite utuntu tumeze nk'utubyimba tuboheranije utuntu tumeze nka inyama zakomeye akagira tubyimba mu mpyiko kuri benshi bikunda kubaho umuntu akabigwarira mu nda abana benshi bavukana utuda twabyimbye abandi bavukana impyiko zikomeye yarangiza izi mpyiko ziterwa n'utu tubyimba nenye ku ijana ni 4% ni 4% noneho ntabwo bivuze ngo ntabwo ikunda kurwagwa n'abantu benshi kuko mu bantu ijana ni 4 bayigwaye hagasigara 96 batayirwaye bitinyuriye kuri aka kabyimba ibyo rero ako kantu ko nyiri ubwako gashobora kuza kakabamo yarangiza kikaba ikibazo noneho kubw'ibyo ku ngingo ya 5 hari ibyo bita glomerulo nephrite bitewe na infection dire iyo hari ibintu byatumye infection zinjira mu mpyiko nazo umuntu agwara impyiko kuri 21% iyo rero niho benshi bakura ibyo bita nephrite niho benshi bakura ibyo bita nephrose yarangiza ya twatuyunguruzo tukaziba
cyangwa tukasama yarangiza bigatuma abantu barwara. Ndavuga subiramo, kugwara mu muhogo byatuma umuntu gukunda kugwara mu muhogo byatuma umuntu agwara impyiko kuri 22%, kugwara diabete byatuma urwara kuri 28%, kugwara umutima umuvuduko w'ikirenga w'amaraso byatuma urwara kuri 25%, kugira utubyimba two mu mpyiko byatuma urwara kuri 4%, kugira icyo bita infection mu mpyiko byatuma urwara kuri 21%. Aho so habumbye impyiko zaba noneho zifite amarembo 5 zigwariramo kandi zikaba zujuje 100%. Rero mvuge nti aha ndatambutse, niyo mpamvu wabwirwa niki ko zirwaye? Icyo ni ikibazo cya gatatu. Niyo mpamvu igihe ubikurikirana neza wabwirwa niki apparition du sang d'arrivine, igihe ibyo kwihagarika wenda ari umwana muto cyangwa ari umuntu mukuru wihagaritse muri zawe se zigama amazi zikayerekana. Ese waba wihagaritse mu nzira, kuko bishoboka ko umuntu adahora mu rugo yarangiza ahantu hose wagenzura ugasanga mu nkari zawe harimo amaraso, impyiko zawe zaba zifite ikibazo. Byonyine ubwabyo gusa, kuko abenshi iyo ngwara bayita hematiri, iyo ubonye bakavuga ati mu ruhago hari kuryana n'iki byose yarangiza iri nefreka mapandaranwe. Abantu bihagarika kenshi ninjoro bagomba kudakenguruka impyiko cyangwa umutima, ariko nabyo bituma umuntu asuzumisha impyiko yarangiza igihe wihagarika ku manywa ukihagarika nk'abandi bose ku rugero rwiza nta kibazo, ariko bwapfa kumara kwira gusa yarangiza ibitotsi bigacibwamo n'inkari ku buryo nk'abana bato cyane bihagarika ku buriri, yewe hariho n'abandi benshi cyane bananirwa kwikontrola yarangiza bagaruka bihagarika ku buriri, yarangiza hakaba abandi noneho bo bafite sisteme nerve autonome ikora neza bagahaguruka nibyo, ariko bagahora bacamo ibitotsi ku buryo iyo bwije byanze bikunze arangwa no kwihagarika kenshi nijoro. Icyo nacyo bitera umuntu gusuzumisha impyiko. Ku ngingo ya gatatu, iri ne toujours clair et transparente même le matin au lever et après avoir transpiré. Iki nacyo kiragenzurwa. Barakubwira ati inkari zawe zimeze zitazihora ari nziza ukagaruka, ariko barakubwiye ngo niubona inkari zawe ari umweru dede zikeye mu gitondo, cyangwa wakoze urugendo, cyangwa wakoze siporo, cyangwa wikoreye wasohoye ibyo byinshi, ariko inkari zigakomeza zikaba umweru dede, ntukabizikengurukwe. Bizaba bigaragara ko impyiko zawe hari ikintu zibura, kuko zikwiriye. Niba umuntu akoropesha amazi ya mbere akaza ari umwanda, tuka amazi ya mbere ntukayanywe mu gitondo kare kare ngo aze ari meza, cyangwa ngo ayakurayemo aze ari meza, ahubwo birakwiriye ko impyiko zawe zigaragaza ko zakoze umurimo wo gukoropa zikaba zasohoye imyanda ukaba uyitaye hanze. Ku ngingo ya kane, paupière ou cheville gonflée, ushobora kubyimba ibirenge cyangwa ukabyimba ibitsike. Icyo nacyo kiragenzurwa. Igihe cyose ukunda kubyimba ibitsike impyiko zawe, wenda ari ubusaza cyangwa ari ukunanirwa cyangwa bityo, nabyo biragenzurwa ngo barebe neza ko byanze bikunze impyiko zawe zaba zikora neza. Aha ndatambutse, ni igisubizo cyabaza ngo ubwirwa n'iki ko zirwaye? Izo rero wabyumvishije, ni igihe harimo amaraso mu nkari. Kabiri ni ukwihagarika kenshi nijoro. Gatatu ni ukugira inkari zikeye kandi wazibize ibyuya cyangwa ubyutse mu gitondo. Kane ni ukubyimba ibitsike. Ibyo nabyo biragenzurwa kurikirana neza. Noneho mu gihe nibuka ko icyo tugerekejeho za mpyiko ni ebyiri zikoreye utuntu tumeze nk'ibihumyo twitwa sirenari, zifite mu miyoboro ibiri muri kuyireba yarangiza ngako ka sirenari muri kukareba karahagaze yarangiza ni nka piramide cyangwa se agasongero kari ko hejuru y'impyiko, kiraho ikintu kimeze nk'ibishyimbo bishyira iburyo n'ibumoso yarangiza ngibyo. Ngaho reba uruti rw'umugongo aho ruri ngira ubwabyo gusa, reba imiyoboro ivuye ahandi ameze nk'ibishyimbo aha kuri iki kintu n'aha ngaha harimo umuyoboro bita irete, ngaho biramanutse bigeze hano mu ruhago yarangiza uru ruhago inkari nizimara kwibumbiramo hagati ya miligramu 150 yarangiza
uramanura yarangiza ukumva ukubira ushaka kwihagarika ubwo ukihagarika hakurikije imiyoboro y'ugitsina ukurikije ubuhungu cyangwa ubukobwa aho bamwe bashobora kwifata abandi bakanirwa kwifata kandi nabyo bigomba kugenzurwa ndagira nti rero aho ntabwo mbatinda impyiko rero n'umwijima bifatanya koza amaraso impyiko zikora amasaha 24 mu kurinda umubiri kuba igishanga cyo bita inondation ndo kurinda ingingo kugwa umwuma ubanga impyiko zibereho kugabanya amazi yabaye menshi kugira ngo ataza kukwibika mukabyimbagirana ukabigishanga kandi zifite n'umurimo wo gufata amazi ngo ziyashyira hakenewe cyane kugira ngo utaza kugwa umwuma ako nakamaro cy'impyiko niyo ntati impyiko zikora mu buryo butatu ntabwo zipfa gukora mu kajagari ahubwo zifite umurimo munini ariko zisaturamo gatatu bwa mbere isohora imyanda isohokera mu nkari icyo ni kimwe kabiri ni ugushyira kuri gahunda potasiyumu na sodiyumu ndetse n'imyunyu iri mu maraso kuko iyo myunyu itagenzwe neza hakurikijwe icyo ubuzima bukeneye hariho ibyangiriko uyu munyu bita sodiyumu umunyu sere minero wa sodiyumu n'umunyu ngugu witwa potasiyumu byombi birakenewe mu mpyiko ariko bikagenzurwa buri gihe kandi kigishyira muri gahunda nani za mpyiko kandi impyiko iyo zibinaniwe ubwo bigira hagira ibyangirika niyo mpamvu nka potasiyumu iyo igabanutse intenke zitaha mu mihore yose ugatangira kwiruhutsa ukagira ubute n'ubwinaniro ubwo nuvuga ngo potasiyumu irakenewe ariko niba nke kiraba ari ikibazo byonyine ubwabyo gusa icyo kibazo rero niba nke uratangira kumva imihore nta mbaraga zirimo kunanirwa guterura unanirwa kugenda wiruhutsa kenshi ndetse ngo ugatangira no kwiruhutsa ubute n'ubwinanirwe iyo potasiyumu ikabije kuba nyinshi ahari n'igihe yari ibuze iyo ibaye nyinshi umutima urahagarara ibyo bita aredike umuntu ushobora kumva kumva apfuye gitunguro byongera ubwabyo gusa bakakubwira bati biracitse arapfuye umutima urahagaze icyo nacyo ni umurimo wa kabiri w'impyiko bwa mbere ni ugusohora inkari kabiri ni ugutuma uyu muntu imyunyu ngugu ituma umubiri ubuzima icyo bukeneye wa kuri gahunda ku ngingo ya gatatu impyiko zitanga kandi zikoresha umusemburo nyinshi tuvugemo nk'uwitwa renine ushyira gahunda y'amazi mu ngingo bikabuza umubiri kubyimbagirana gushyira imbaraga mu mitemberere y'amaraso mu mitsi nayo niyo renine ibikora iba yakozwe n'impyiko n'umugabane wa gatatu wo w'imikorere y'impyiko impyiko zitanga yitwa eritropoyetine ituma amaraso haravuze ngo ituma imbuto z'amaraso ziyongera mu mihore yo mu magufa ahangaha muhazirikane neza nuvuga ngo impyiko ntabwo ari urugingo rupfuye kubaho ngo rusohore inkari gusa ahubwo impyiko zishinzwe no kuyobora imyunyu ngugu impyiko zituma amazi aba ku rugero rwiza mu muntu maze ntabe igishanga ngo abyimbagirane yarangiza ubwo ibyo turi kuvuga zishoboye nicyo zinanigwa iyo zarwaye saho zigarukira gusa ahubwo zishinzwe no kurema gushyira imbuto z'amaraso iyo bita imasi yarangiza zikajya mu misokoro bivuze ngo impyiko zirwaye burya n'imisokoro yagabanuka kandi igabanutse ubwo amaraso nayo yaba make kandi abaye make ubuzima bwa buri cyerekezo yarangiza uruhago nirwo rusohora inkari zivuye mu mpyiko zirimo imyanda ubwo nakamaro ni urundi rugingo rufasha impyiko ariko impyiko zo imikorere yazo niyo uko ari itatu noneho ubwo hasigaye kwibaza ngo none warufasha ute izi mpyiko mwamaze kureba ebyiri zikoreye utwo bita imbugura zitwa sirenare munsi yazo harimo uruhago yarangiza mukaba mwarebye imiyoboro ivoma bita ireter ikavuma amazi yavuye muri dire mu ruhago rw'impyiko yarangiza bikajyana mu ruhago rusanzwe maze ukabona ukihagarika izi mpyiko wazifasha ute kunywa amazi ni ingenzi kugira igihe wageneye gusohora ibyuya byinshi byo bita transpiration mange plus de fruits et de légumes ukunda kurya imbuto nyinshi rimwe na rimwe urye n'imboga nyinshi mu byo ukeneye byanze bikunze reduire uremina consommation de viande gabanya inyama niba ushaka ko impyiko zawe zimera neza surveiller l'état de cycle de l'essence et la tension artérielle yihora ugenzura ko isukari ari nkeya cyane mu maraso yawe
ye kuba nyinshi kandi umuvuduko wawe uhore umeze neza attention aux infections de la gorge et de rein et de rein yarangiza gerageza kurinda yuko hatabi infection mu muhogo ndetse no mu nkari ngo kuko bafata neza impyiko zabo dore ndabisubiramo ni ukunywa amazi kenshi kabiri ni ugukora imyitozo ngororangingo ituma usohora ibyuya gatatu ni ugutuma wowe ubwawe ukunda kurya imbuto n'imboga yarangiza si ukubifatanya ku ngingo ya kane ibyo bita ngo réduire ou éliminer gukuraho inyama neza burundu cyangwa se ku bana bari kwitegeka bakazigabanya yarangiza mu mirire yabo yarangiza kureba ko isukari atari nyinshi mu maraso yarangiza ukareba ko nta infection ziri mu muhogo cyangwa mu nkari nguko abantu barinda impyiko zabo impyiko rero ni inyama ebyiri yarangiza kugira ngo nibura buri wese abashe kureba kugira ngo mu musozo w'ubuzima bwacu busabwe ubumenyi tujye dufata ingingo zacu neza yarangiza tumenye neza ngo izi mpyiko ebyiri zikeneye amazi izi mpyiko ebyiri zikeneye imbuto cyane fruit yake ziriya mbuto ziba zifite amazi yarangiza ibyo tujyana kure ariko niba zarwaye tinya gukoresha ibintu bikize muri potassium ibyo ni nk'umwembe na karoti n'umuneke ibyo iyo zarwaye zagize cya kibazo cyo kudashobora gukontrola potassium nawe wirinda kuzongerera mu mirire yawe burya umuntu yari kwivura abasabwa ubumenyi ikintu ibyo uvura uba ugomba kubimenya ingingo zawe ugomba kuzisobanukirwa ntabwo ari ishuri rizagera ku bantu bose ariko bagerageza kujijuka bibiliya igusaba kumenya igusaba kujijuka yarangiza bibiliya igusaba ubwenge rero reka dusabe imana kugira buri muntu wese bagerageje gukurikirana izi nyama yazibonye ebyiri zimeze nk'ibishyimbo cyangwa umwenda yabonye imiyoboro ivuze ivuye mijyana amazi mu ruhago bita irete yabonye uruhago rwo bita vesi rusohora inkari zigeze hanze yakurikiranye neza ko impyiko zikora neza ariko zikoreye akantu kitwa imvubura niko sirenari zegereye umugongo neza rero iyo ugira inyota iyo ukunda kwihagarika ukaribwa yarangiza iyo ukunda gucika umugongo iyo ukunda kwibagirwa kenshi iyo ukunda kuva imyuna mu izuru rimwe ibyo byose babigenzuriraho kuko impyiko zawe zitameze neza rero ongera wibuke ko byanze bikunze hari impamvu yatumye urwaye mu mihogo wagwara impyiko kuri 22%, urwaye diabete wagwara impyiko kuri 28%, ufite hypertension arterielle cyangwa se umuvuduko w'ikirenga w'amaraso wagwara kuri 25%, ufite ibibyimba mu mpyiko wagwara kuri 4%, yarangiza ufite kuziba cyangwa se infection yera afashe impyiko twatuye umuzo twawe tukarwara wagwara impyiko kuri 21%. Zifate neza zirinde Imana yaziguhereye kuzicunga yarangiza Imana izabigushoboze mu izina rya Yesu. Amen. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi ni bugorora kuje bukene rwose buwe muri mitima yari yarabye bugakiza imibiri ya munda n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi ni bugorora kuje bukene rwose ivugurura iyo rigeze mu mutima n'irigirya hajyari byibasi umuntu ubwo imibereho igahinduka mishya hashingwa umushinga wo kunezeza abandi.